Ya, nongeye kugusuhuza wowe udahwema gukurikirana amakuru aca kuri iyi channel izwi ku izina rya Yoka TV. Njye tugiye kubana muri uyu mwanya wahariwe amakuru mu Kinyarwanda, nyita Mr Brain nk'ibisanzwe. Rero inkuru tugiye kubagezaho muri aka kanya ntabwo ari inkuru nziza kuko irababaje cyane. Wahise wibaza uti: "Koko ibi bintu birabaye?" Natwe ni uku turi kubibona, niko tubonye amafoto ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, duhita twifuza kuyibagezaho. Mbere na mbere, manza ukande subscribe kugira ngo ujye ubasha kubonera amakuru ku gihe. Mu gihe twauploadinze hano kuri Yoka TV, ujye ubasha kubona notifications ya video twashizeho. Ndagira ngo nkubwire ko iyi channel ariyo ya mbere hano mu Rwanda ibashwa kunyuzwaho amakuru ari gutrendinga cyane buri munsi, kandi amakuru yizewe. Tuba twakuye amakuru ahantu hagiye hatandukanye nko kuri Radiyo Rwanda, RTV, TV10 ndetse n'ibindi binyamakuru bigiye bikomakomeye hano mu Rwanda, harimo BBC, Ukwezi TV ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Rero kanda subscribe nonaha nkugezeho iyi nkuru, nubwo ari agahinda. Niba ukunda kurira, ihangane ubukubye. Rero mu kanya gatoya, nk'uko nawe uri kubyibonera hano kuri iyi foto, tubonye inkuru iri gucicikana ko Gasikiri yaba ahuye n'ibibazo cyangwa se ahuye n'ibyago. Reka manze nkubwire uyu Gasikiri uwo ari we kugira ngo umanze umumenye. Gasikiri ni umukinnyi wa comedy w'umwana mutoya, ntabwo ari mukuru cyane kuko asoje kwiga amashuri ya primaire cyangwa se icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza muri uriya mwaka, ubu agiye muri senior two. Yiga i Kanombe. Uyu mwana ni umuhanga cyane mu gukina comedy kuko yagiye akina comedy nyinshi cyane kandi zikagenda zikagera hanze y'igihugu, mu Burundi, mu Bugande ndetse no muri Kenya. Ni ukuvuga uyu mwana Gasikiri azi gukina comedy ku buryo budasanzwe cyane. Yari azi gukina comedy ku buryo budasanzwe cyane, yashimishaga abantu, yakoraga buri kimwe. Yakoze videwo nyinshi zirenga 10, buri videwo yagiye igira views ziri hejuru ya miliyoni 2. Ntabwo asanzwe, yagiye akora amateka kuko yinjiye mu gukina comedy mbere ya ba Nsabi, azamukana na ba Nyaxo ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye, aho yakinanaga n'umusore uzwi ku izina rya Kanji, bagakina comedy cyane cyane muri Corona niho bazamutse, ubwo bagiye bakina comedy nyinshi zigiye zitandukanye, bakora ibintu byinshi cyane, bakomeza bazamuka. Murabizi ko abana na mama we uzwi ku izina rya Gaju. Mama we asezeranye ejo bundi afite imyaka 32. Gasikiri rero muri uriya mwaka ubwo yari yagiye ku ishuri, uyu nguyu tugiye gusoza, nibwo mama we yari amaze gukora ubukwe. Rero iyo kugira ngo mubyizere mbahereze ukuri kwa nyako, iyi foto tubonye iri gutrendinga kuri social media zigiye zitandukanye. Ese koko Gasikiri yapfuye? Ariko batumenyesheje ko yarwaye, ntabwo ari byo. Iyi foto umuntu wayikoze yihangane ntazongere gukora igihuha nk'iki. Dukomeje kubona amafoto ari gucicikana cyane kugira ngo abantu babone views, ariko ababaje cyane kuko iyi foto turayibonye iri gutrendinga ahantu hose, twifuza kugira ngo tubabwire ukuri ku bibyihishe inyuma. Niyo mpamvu rero tuzagenda tubagezaho izindi nkuru zigiye zitandukanye, ariko Gasikiri ararwaye, mu musengere. Rero tuzagaruka tubagezaho izindi nkuru zigiye zitandukanye. Ndabashimiye, murakoze. Njye nari Mr Brain nk'ibisanzwe.